banga amavubi buri gyatsindwa ibitego byenda kumera kimwe iyo tayatsinze mu minota ifungura umukino sibyo bagihuzagurika ntuyatsinde mu minota yandi yanyuma amavubi niko kenshi akina nubwo ngo umutoza rero yazi cyangwa taktiki wayisomye uyisoma muri iyo minota kuko yitangira ibuzagurika uyu musifuzi ramuvuga iki hari uguhengamira Senegal kwabayemo benshi bagiye banabihuza na politiki bakavuga bati uyu musifuzi n'ubundi uburyo tubanye n'igihugu cye baje gere kubangamwa ibyuma mu gihe kamera tanazi arimo kugenzura gahunda za trophies yagize angahe arimo arafata amavideo meza cyane ndetse na yiva arabahageze mu kanya afata amafoto ubundi tuzo tuyave imuzini muzingwa no kwa Rwanda n'urubuga rw'imiki twakire kwizigira Jean Claude ari Dakar muri Senegal kwizigira waramutse kwizigira ashobora kuba yavuyeho ariko tukomenta umugerageze miyaga mu nyanja Atlantika kanumva kufatisha telefone bitoroshye maje gira komeza amudushakire ariko mere kuri sina mu muvandi wigeze kujya hanze akajya kuvuga ati ibwo tamasimbe ni kuri mu muyaga wako aba kanu bira tarabugira mere kuri mutangazaji atubwire wakiriye gute gutsinwa ko amavubi gitego kimwe ku busa mu gihe cy'amasegonda rwose ya nyuma ni match wabonye gute mutangazaji ni match y'u Rwanda rutahagwa amahirwe n'umunota wari wose kugera ku munota nkuriya nabwo u Rwanda rwemaze ko rwaha bari ruhageze ku manota nk'iriya hafi ya 90 mongeye yo n'inyongera gutsindwa ariko ku muntu maze kureba ikipe y'igihugu inshuro nyinshi ni amakosa ubundi badutsindaho akisere cyangwa aruvuyanga ni amakosa abanza mu kino ku minota ya mbere 10 ya mbere cyangwa se muri ya minota ya nyuma nubanga amavubi buri gyatsindwa ibitego byenda kumera kimwe iyo tayatsinze mu minota ifungura umukino sibyo bagihuzagurika ntuyatsinde mu minota yandi yanyuma amavubi niko kenshi akina nubwo ngo umutoza rero yazi cyangwa taktiki wayisomye uyisoma muri iyo minota kuko iyo itangira ibihuzagurika guhagarara mu kibuga biba bigoye yisoza ibifite pressing kuvuga ngo reka turebe na minota ko tubibona ugasanga niho baparitse bakaba batsinda igitego n'icyo ngicyo gitunguranye ku minota ya nyuma ibi rero bigora abakinnyi b'amavubi kenshi biterwa n'iki dufite abakinnyi bamwe badafite macuwa ikindi yawe hari imyanya tuburamo y'abakinnyi igaragara buri gihe ari nayo Eric aje ababwiraga ati twebwe mu gihe tugikina umutoza yatubwiraga ati mufite anaheza mukwiye kugira amahana aheza yagendaga bibabwiye akabwira n'imyanya abona bapfa nta mutoza wese w'amavubi utabwira ikibazo kiri mavubi ni imyanya bataka ni imyanya mawinga back sibyo iyo myanya ni imyanya itibaniye imaze gutunanira burundu nubwo ngo neje umutoza ajya kuzana uburengeza ko afite umuwinga back yizeye yikuzana mu wingu ushaka gukora yakuruware akunjya akamufasha ariko ntawe nubange kikomana zero santire benshi baravuze bati n'ubundi na Seromogo ntabwo ari hakinye nabi nyine ikibazo cyabaye gushyuha kwa arashyuha ryari umurenga munota umwe wari usigaye kugira ngo azahita ashyuha muri match ayirire kuri bitime y'abandi byari ikosa kumukura kuko Seromogo nubwo igice cya mbere yahuzagurikaga yenda ryongere wa mukuramo ariko muri mita ya kabiri ntiyabaye agresive ntabwo uruhande rwe rwari rugikoreshwa cyane sibyo yari yaranatangiye kwinjira mu mukino yari urimo bitandukanye n'ugiye kwinjira mu kino noneho wageze kuri itime yo kurangira abantu bari baraserebura bose bahagaze ku murongo wari kuri touch nayo bose rero buri muntu wese yabate ahubwo tugize imana nde wawurenza hanze umupira no kurenza hanze ku ikipe iri professionnel itibona ko wagiye kuri panike yo gushaka kuyikuraho inota kujya wari wajya kuri Man City yari ikina na Aston Villa ejo bundi ni ku munota yo kujya ngo barenge umupira bakipe kukubita pressing imeze kuriya yabigoye cyane rero nuko byagenze ikosa rirakorwa umupira wagaruwe na n'umuvandimwe Kitino Mborenga hanyuma ashaka ku clearinga umutsinzi Ange Jimmy nawe akubita ikirenge cya Saliusis benshi ku cyemezo cy'umusifuzi bijyanye n'amara ashaka kugira ngo mugire icyo mukivugaho umusifuzi uyu mukongomano dusifuriye Jean-Jacques Ngambondara sinzi icyo asa n'umuvugaho kuko abenshi bavuze bati yagombaga gushyiramo imiyaga iriya ni ikosa ngo ushobora kureka ntihagire ikibazo kiba cyangwa se ukanayitanga ngo sinzi bajya bizamo ni volontaire ni volontaire uyu musifuzi ramuvuga iki hari uguhengamira Senegal kwabayemo benshi bagiye banabihuza na politiki bakavuga bati uyu musifuzi n'ubundi uburyo tubanye n'igihugu cye banza yagiye mu kibuga nabyo bifite mu mutwe avuga ati abaturanye banze bakasiriza muri Senegal hari aho bihuriye bwana hasa oya bya politiki ntabwo ari byo ntabwo twabyemeranya kuko urabona uramusifuzi yari yagerageje pe
ari akarakano kanyuma niko ka gasa nakateje mu kibazo akubona umusifuzi ari asifuye neza ko none natwara twakoze ikosa iriya boroborenga ishira muri ana atayisubije muri axe central n'akazi atarashuwa ako twakoze ikosa turekera muri umora musora akagomba kawikinira mwanya koko urundi umunota umwe nta kintu mborenga araje gukora kugira ngo azashuye byagomba nibura iminota igera kuri 30 kandi arasiga umunota umwe ndagira ni paniki yabayeho gusa umutekinisiye atagutwara ahita kubya avance nyine niyo avance baturiye ya 0 second n'ubundi kosa ryo umusifuzi yasifuye icyemezo afashe ni icyemezo kiri cyo oya penalty yari ijana ku ijana rwose kuko urebye uburyo anja kwisi kirenge cya Saliusis urebye direction umukinnyi yerekezagamo abenshi bazanyemo santima bavuga ko anja ngo ashobora kwakoza umupira ariko sibyo kuko kuziye kubisa ikirenge yeza gukora umupira wari guhindura direction cyangwa se wari guhindura icyerekezo yamukandagiye rero iriya yari penalty rwose igaragara uyu mutuza mu mikino ibiri mwamuvuga iki imitozo bihuru umutozo w'umukino biramaze gukina nge nashyiraho vi kuko kurano no turimo turataka tukanazibira bigaterwa akoresha system akurikije na match agiye gukina ariko match yabushize mu Mozambique yarafunze aranataka hano no match ya Senegal yafunze bigaragara arafunga pe biranamuhira akahereri kabaye gusa ku munota nyuma no kuzana mu mbarenga umbarenga aratarashuwa naho hantu honye nayibeshe gusa ku wundi mutoza nge nashyiraho vi kuraje kabisa komereza hariya cyose nuko ari match zisigaye tuzazitsinda then ku kijyanye n'imikinire y'Amavubi mu kibuga hagati nayo byagarutswe ho bavuga ati byibuze nubwo Amavubi arimo gutsindwa ariko urabona yuko arimo gutambaza umupira kwizera Olivier si man of the match kuri wowe Agore mbona kugeza kuri imipira ikomeye wavuga ngo yigeza gongo cyane imipira ikomeye ntabwo bavuga ko ari Oman match kuko kuri ari Rwanda wabo mu mwami w'umukino yareba yoruke kuko yagerageje kuba yayobora umukino yabigereje gukoreya amakosa ku ruhande rw'ikipe ya Senegal wabonye Mendy Simbero Sisi wabo umusifuzi nuko yashyize imiyaga jaune ya mbere ayibonye nyuma akora ikosa ry'inkokora iri jaune ya kabiri yagomba kuba ari umutu kugira ngo asohoke mu kibuga ariko umusifuzi yashyize match aravuga ati reka ndeke kumukura muri match direct wenda Rwanda rwaza kubona ni barije ngo nimukore indi kosa ariko yari umukinyi uri neza nubwo yageze ararwa yanatangiye jera match ubona atamporeza ashaka kugira ngo match ibe kuri itime iyo bashaka ko Rwanda rukinira ngo ahindura match mukanya watujya kubwira na kwizigira warumbajije ati mu Rwanda wabonyemo umutoza yahinduye ibintu abenshi muri muravuga ngo Rwanda wahinduye ibintu ariko Rwanda niko rukina nuvuga ngo Rwanda mu cyerekeye gukanira gusubira inyuma cyangwa kuvuga ngo gufunga match wanibonye match ya Cameroon iheruka utsindwa none twabonye na Rouge kunota hafi ya 45 Cameroon ibasha kubona igitego wabonye match ya Mali badutsinze igitego hakiri kare ibi ni iminota Mali buri gitego urumva kandi kugera urebye n'umunyezi z'abanyezamu twa dufite si Karita Olivier Kwizera tuba dufite mu kibuga iyo dufite Karita Kwizera Olivier uze kubona match adutsindwa match ya Cap Verde uze kureba Cap Verde imipira ya cross inzimbere y'izamu ariko niyo dutsinze wawe ahubwo turaza kugira ikibazo tugeze i Kigali umutoza ntushaka kumwemera uzamuri Kigali yafunguye ashatse gutsinda ni hano tubona imituku hakiri kare kubera ko turi gufite pressing yo gushaka gutsinda ikipe hano ni hano dukora amakosa yemerere muri defense aha niho tuza kurebera umutoza kuri tacirani ya match dufite i Kigali ntumubone muri match zonze kuko match zonze abatoza bose b'u Rwanda tumaze kubona ko bakina bafungura ahubwo afite abakinnyi nagera i Kigali agafungura mu kintu aho tugenda kwa ujumura dushaka ibitego ntabwo tuza kubibona urebe ngo ni amakosa tuza guhita dukora aho niho tugiye kurebera igihugu kigiye gukora iki ko tubigaragara ko ku rwego mpuzamahanga dufite abakinnyi beza bashobora gufungira umukino neza dufite abandi bashobora gushyira igitego muri file hasani abo bakinnyi bakwiriye kubungabungwa gute kuko umutoza araje akinnye match ebyiri abantu baravuze bati urabona ko byibuze akira mu kintu utanga icyizere abo bakinnyi bakwiriye kubungabungwa gute kugira ngo bakomeze babyaze umusaruro babe hamwe bazaduha umusaruro mu mikino itaha aho ni ikibazo tugira hano iwacu ushaka gutsinda ariko utazi gutegura urako dufite ikipe ntabwo dufite ikipe mbi ariko ikibazo niho turashaka wa muntu udutsindira cya gitego aravahe turamubyara uyu munsi se bishoboke ntabwo ari bushoboke gusa ntabwo tunafite muri shampiyona wacu yacu nta mukinnyi dufite ushobora kwataka tubone igitego birasaba ko tumuhiga hanze tukamukuye turamukura he bagiye kumushaka ntibizi batubwira ko bamubonye cyangwa batamubonye urumva ko turagiye tugiye gukoresha abandi bacu n'ubundi dufite kugira ngo turebe kuri umutoza ari tayari turabibona kuri match hano i Kigali wacu hano iwacu azafungura
nafungura wa mugana ya deni ni ruje ni igitego tugatanga ariko na koko match ubundi mutoza yasuri hanze urafunga kugira ngo uri kuvana inota hanze ariko ugeze iwanyu urakina iyo ukinye rero nubwo wundi ubona amakarita ukabona n'igitego bigakunda ariko dufite ikibazo cy'abatakanga ikibazo cy'abatakanga kugira ngo tukirebe neza abataka n'abawinga kuko ekipe ntabwo bafata kuboneka hegetse na kwevia hegetse sibyo ngo bikire rya bintu minota tactico ma minota 90 ntabwo byo byashoboka nubwo ngo nta mushobora kuyoba abambombi na wayo ugutera sana n'umwe ayobora n'umwe mukanya avuge ngo si sebe yashizemo kuri gatatu ya wari yaje amasimbo yaje asanga ruboneka mu hindu umwanya ko ruboneka tactico ma mu cyo cyambere yakoreye witwa we na Ange na n'uyu se umugo barafite tactico ma yabo hano rwa bari bariyobuye neza no kutagira agresive cyane none ahinduye avanye ruboneka mujyanye ku ruhande rwa Keva Werari Keva sotse mu kibuga yazanye uno witwa Breze Breze ukabona kuri ruhande ntashobora kumetiza nkuko wenda ruboneka yarametirizaga no kuza no kuba yahagara avuga ati reka defande gucya na gucya kubera iki Breze n'umukinnyi wisanzuye arimo hagati barafite akumva ko yayikina ibyo ashaka ariko yabya asabaga ko akora defensive n'umupira afasha akaza kujyana muri mediana agashaka kuwawa uwo yoruka aramaze gusohoka ni ngombwa ngo gushakira muhaji kandi mu mbere kintu ibintu bimwe na muhaji aho rero byagomba kugura ikipe y'igihugu direct bakora ko nta muwinga baka ushaka gukora defensive akataka akanatera santire Akseli, machi ambere tuwa inga nije ya kabi tuwa iti nzwe kujia ngo tuwa na tatu, uramuna hako yu kwa soka biji waza akaikana kujia ngo aya tatu mbumbe na yetu ya wani ya ngira ngo ku ruhande rw'ikipe y'igihugu amahirwe no kuvuga ngo match zigera hafi muri eshatu dufite match tugomba kuzakira aha ngaha dufitemo match ya Mozambique dufitemo match ya Benin tunafitemo match ya Senegal birumvikana tugomba kuzakira aha ngaha tuzongera kugaruka mu kibuga mu kwezi kwa cyenda ugiye kureba kuri za karambire za ama ekipe yandi turi kumwe mu itsinda nahoze mbona Senegal bariho bategura match mu kwezi kwa karindwi mu kwezi kwa karindwi bwaza bahura amezi abiri n'ubundi ngo twongere kugaruka gukina journée ya gatatu batangiye gutekereza gutegura imikino ya gicuti cyo mbona rero dushaka kuzafata u Rwanda icyo ni icyambere niyo mpamvu natangiye mvuga nta kazi gakomeye cyane kari kubayobora umupira hano mu Rwanda amahire nuko bari kumwe n'ikipe urugendo rwose bari kumwe president Olivier yari kumwe na ekipe aho byapfiriye yarahabonye kugeza n'ubu ngubu n'umutoza Carlos Arosfera avuze ati ngiyewe nta kintu mumbaza ibyo mwampaye n'igihe nasinyiye na timing y'imikino ko yari iteye na kalendari ko yari iteye nta kindi nari gukora nagiye gukina nta mikino ya gicuti nagiye gukina biza guhinduka imatch ariko bere huye bibera muri Senegal iyo nayo ninda avantage twatakaje nibaza ko kumutoza kugeza ubu nta kintu umuntu ashobora kuba yamuvuye babijyanye n'igihe yahawe n'uburyo yateguwe ariko no kuvuga ngo kugeza ubu turacyafite byibuze kugizageza mu kwezi kwa cyenda yo n'amezi abiri arengaho gatoya dukeneye imikino ya gicuti ariko dukeneye no kongera effectif ngewe ntabwo nibaza abantu bafashe misiyo basinya misiyo ngo bagiye gushaka abakinnyi burayi inzitwazo ziba ngo abakinnyi babuze ibyangombwa ese koko abakinnyi barahari yari ibintu ntajya numva neza bari babiyo bari bashaka ubwenge bwo sanga bafite ubwenge bw'ubunyarwanda nta n'umwe ufite umerita waza gukora niyo mpamvu nibagura umukinnyi twabonye umukinnyi nawe sinza aho yavuye ni umuntu watubutse ahantu ngo witwa Gerard Biguhu Guhu n'umunyakote d'Ivoire ukina mu ikipe twa Kotobe muri Kazakhstan rutayezamo imyaka 33 rwose ubona ko ari umusore y'umureba ku mafoto niba ubusore bwe ari nabwo buhanga afite na mu gusatira izamu ubwo ni muri iyo rero ni muri iyo angle tuvuga duti turamutse twongiyemo abakinnyi cyane cyane muri iyo secteur offensive cyangwa se mu busatirizi bishobora kuba byarya nge nemera ko nk'abanyamupira ba kera nemera ko mere defense ari mere attack no vuga ngo kugarira neza no kufite ubusatirizi bwiza kuko ufite ubusatirizi bwiza defense ntabwo iba expose ubwo rero mu gihe tugicungira kuri ibi bintu byo gukinisha abakinnyi babiri bafite karita zo kwataka abandi bose ba defense kuko dufite York na Kageni abandi bose babanje bose bakina ba defense ubwo se York na Kageni koko bazatsinda mende bigeze umubona mu izamu hari icyo yabigeze afasha tiri kadire Senegal yateye 5
nta na rimwe twigeze dutera mu izamu. Abo bakinnyi akisera komojeho bagomba gushakwa yewe ndetse n'umunyamabanga yerekeje hariya ku mugabane w'Uburayi kubashakisha. Kwanza ubundi twibaze barahari, kuba bahari ni kimwe, no kuba bashoboye bashobora kuza bakadufasha ni ikindi. Deni numvise bikomozaho Deni, abo bakinnyi barashakwa bakaganirizwa ariko ikibazo ni uko badashoboye. Nuvuyanga ntabwo umukinnyi utari mukina mu kiciro uzi nawe wajyaya kuri profile ukavuga ngo uyu n'uyu n'uyu kwete yoruka nari mu kiciro cya kabiri, ariko urabibona ibyo akina ukabona ko bigaragara. Ariko undi uzazana ntakazaba ari kumeze nka yoke, sibyo? Ari ku rwego ruri munsi nubona nk'uyu mwana twa positize twese twati umwana wa Melanie Munsi yaje mu Rwanda wamaze kugera i Rwanda, ariko ni muri under ntabwo ari muri Manchester, ari mu batari ba Manchester. Ubu ni ukuvuga ngo ni ukumuha icyizere cyo kumuteganya mu kigo utanaga mu kigo kuri competition, ushobora kubwira ngo kina defensive imeze gutya akoresha ziriya ngufu ubone ko yabikina. Uwo ngo ni umukinnyi uza muri group ari umukinnyi ushobora gusimbura, ariko hari abakinnyi bafite kandi tuvuga ngo ngiye gushaka abakinnyi bafite kandi n'izi bagomba kuba bavuga ngo baratanga solution. Ariko se ikindi kintu ni naruvuyanga mu by'ukuri twemere ko twagiye gushaka abakinnyi mbere yo kwibaza kuri profile zabo bakinnyi n'amakipe bakinamo na statistike zabo, imibare ihagaze gute, se bataka batsinda bingahe, abazamu bakoze saves zingahe, bagiye gushakwa nande ubifitemo ubuhe bumenyi. Ninde wagiye kubashaka? Hagiye abantu batatu urumva, hagiye umuvandimwe muri marketing, agiye gushakisha igerekeranye n'imyenda hagenda umuvandimwe wundi uba muri development urumva, kugeza ubu misiyo ye ntabwo ndayimenya urumva, ibyari bimujyanyeyo hagenda namuhire esiti muri abo bantu uko ari batatu. Ninde ufite izo skills, ubwo bumenyi bwo kubasha kudetekta, bwo kubasha gukurikirana umukinnyi akavuga ati uyu mukinnyi ukina aha n'aha n'aha ndamurebye ndabona yadufasha. Hari byinshi twagiye tubona, Senegal twakinnye iratozwa na Ryusise yabaye kapiteni w'igihe kirekire cyane wa Senegal, yanageze no muri kimwe cya kane cy'igikombe cy'isi 2022. Ugiye kureba muri staff technique yabo harimo ba Tony Silva icyo gihe ari umuzamu, uvuyemo kaza muri Cameroon urasangamo inkuba, uvuyemo kaza muri hehe harimo ba legend gusa buzuye, muri za Misiri nibo gusa. Abo rero nibo bafasha no kuganiriza abakinnyi urumva. Tony Silva yakwegereye aho waba ukina ariho hose, kocha Sisi yakwegereye aho waba ukina ariho hose, mu Misiri twarababonye mu defanseri wayerwoma ari muri staff yakwegereye, ntabwo ushobora kubahagarika. Reba abana gane amanuye wabonye gane abakinnyi amanuye bazakina igikombe cy'isi, reka noneho abariho nsoreza nk'uwo amazina yabo. Aba ni abakinnyi bakina ku mugabane w'Uburayi bashaka kuzafasha ikipe y'igihugu ya Ghana mu mikino y'igikombe cy'isi. Harimo Mohamed Salisu akina muri Southampton, harimo Edin Ketia wa Arsenal urumva. Aba bose Mohamed Salisu na Edin Ketia bashobaga no kuba bakinira ikipe y'igihugu y'Abongereza ndetse bakiniye n'abatoye, ariko ubu bariho barahitamo gukinira Ghana. Harimo Tariq Ramsey wa Brighton uramuzi ukina kuri kabiri gushakishwa n'amakipe menshi, ejo bundi na match ya Ghana we yari yagiye no kureba match ari muri Ghana iwabo. Harimo Inaki Williams wa Bilbao rutahizamu, we ashobora kuba yakinira Espanye, akinira abatoye Espanye, akaza n'Otson Odoi wa Chelsea urumva. Abo bose ni abanyagana ariko bagiye bavukira muri ibyo bihugu by'i Burayi, ariko gupfa kuza gukinira Ghana ntabwo ari ibintu bibwiye gutyo gusa. Hari abantu babohereje bo b'abarigenzi bakuze amateka muri Ghana SK hano mu Rwanda koko. Ndibye ni abo barigenzi akisaga ariko turababuze bashobora kujya akisaga bakubwira natwe dushobora kuba tubafite, nta nubwo ababyeyi babo bazanagaragara nyuma. Wowe banza ugure mu banasiyonali akubwira ngo nguriya mwataka w'umunyapoint d'ivoire abanza aza gutwara mu cy'Afurika, umuntu wese abona idarapo ry'igihugu uri hariya umuntu wese azizana azatangira avuga ati nanjye byafite aho muri Rwanda, sibyo? Nanjye ubu ntabwo abantu baragaragara, ariko uvuze ngo ugiye kujya hariya akiza umuseri yamanuye ba bebe Musemera ni Felix Tuwagize yagaragaye nyuma y'igikombe cya Afurika yihamagara yavuga ati umugore wanjye ni umunyarwanda, sibyo? Araza kintu kimwe cy'igihugu y'u Rwanda anabyitwaramo neza nuko yaje akuze, sibyo? Mbaga abakinnyi ntabwo bagaragara, wamaze kugera kuri ya sura abantu bose bashaka kujya kuri public finger. Odoi bamushatse ryari kuva Ghana ariko yaranze, ariko ubwo ariko bagiye mu gikombe cy'isi ashaka kwigaragaza. Kevin Prince Boateng n'ubyuka we yari abanjye, ariko igikombe cy'isi ko agomba kwigaragaza. Natwe reka tubanze ushake isura y'igikombe cya Afurika tukijyemo urebe ko batamanuka ba Munyaneza ari baraje icyo gihe akina mu Bubiligi, ntabwo ugomba kumubona. Abitwa ba Karemera baje kureka umupira mu Rwanda za Singwa Lounge yakinaga muri Academy ikomeye mu gihugu cy'u Rwanda, nubwo yaje akaba wenda bikaza kwanganya umupira ukananga.
Mangabo, Gilbert, Batana Mufaransa, no Kwanza Gushaki, Chibakuru, Chibakuru, Raniti, Nikomaza, Yamiko, Kompensa. Ah, Hassan, Yakayo, Niba Bashu Baba Shurakana, which in Ekipe y'Igihugu, kubera yuko umusaruro w'ikipe y'Igihugu wabona wabuze. Nta kantu ka patriotisme gashobora kuba pushinga bakazanwa no kubatazanye batazanwa nuko amavubi ngameze neza basigaye mu gikombe cya Afrika kibi basigaye mu kisi iyo patriotisme nabo ishobora kubazana kugira bati aho igihugu cyacu kiri habi reka tugende tugifashe gitsine kigaragare mu Rwanda twakore rero ndabona turi gushiremo na leta RDB cyane cyane visite Rwanda RDB nibijyamo nta muntu twabura numwe koko buri wese abango visite Rwanda Arsenal visite Rwanda reka nanjye ngende nandikize ariko sasa kugira ngo wamunaze ninduri umukurure noneho birasaba ko tubishiramo leta mbese turabwira president ngo kujya kutuzana umukinnyi runaka kandi arashize ababishinzwe ni ikibazo cyo gikomeye ariko ikibazo turebe wa bantu babishinzwe babikora uko bikwiriye cyangwa ari ifoto za gusa bikarangirira ikintu nange mbona cyaduha umusaba kugira ngo abahungu bose bo hanze bakuru no gukinira ikipe yacu dukatera imbere nuko twagira umuntu wakinnye muri ekipe nationale akarubaganiriza kwafata Desire kwafata Eric mbega umukinnyi wese akiri muri ekipe nationale kwafata Olivier Karekezi akagenda akaganiriza abakinnyi bo hanze baza bakurikiye cya kintu babandi banyuzemo ndetse nimba Olivier mushize hanze Desire ukamushyira hanze wa mukinnyi akururwa nate arakururwa na n'undi se muri utazi iby'umupira ndemo nagira abantu inama nimba dushaka ko dukomeza ikipe yacu tuve mu biro duhamagara abanyamupira twicaye tuganire mu Bwongereza amazi umwana witwa Kananga bamuganirize ariko araganirizwa nande none ubushake burahari ntabwo ari nicyo kibazo uwo mubano wa federation n'abakinnyi umupira n'abo banyabigwi n'abo ba legends uwo mubano umeze gute mubano nicyo kibazo nubu bashizeho association y'aba legendaire bakinye ekipe bakinjira kuri stade ariko iyo ugiye kuri stade tubazi ni mugende nta mu stade baramusunika no kureba match ni hatari bakubwiye se wowe wakinye heza arabo angora bakinye ari selection ari kintu banze ngo cyaba box ujya kuri match rwose akakubwiye wowe ntabwo ugeze ikintu mu mbi Karekezi arinje kuri stade akavuga ati VIP 10 arishyura arishyura 25 gihe twarajyanye kuri match regional baramwishyura Karimu nge bamusunika Karimu wamutsumise nanjye narima njyewe ubwanjye navanyemo gakarita twigeze kubona kera ubwamishe ari sekereteri nta mutoza n'umwe utayifite ubu ni zo karita turi kwerekana kuri make ariko ugera kuri make akagwira ngo iki ni igicunyerekazi bakavana ariko hari nawe ni umuntu wabaye umunyamakuru ni umuntu uzi umupira na adresse rero nawe atwereke ko yagiye muri ya nzu aricyo agiye kutukorera noneho koko ni umuntu wabaye umunyamakuru azi umupira pe nagerageze none watwereke ngo ngiye gukora ikintu abanyamupira none dutere imbere kuko ibisubizo byo birahari ibisubizo birahari nta kuntu leta itagira nemwe mubate ibisubizo biri ku bakinnyi dufite b'abanyarwanda bavuga ku banyarwanda cyangwa bakomoka mu Rwanda bari hanze abo ntabwo ari ibisubizo by'umupira w'ikipe y'igihugu yacu ntabwo bishoboka kuko abone bamwe mu bisubizo bo bazaza nyuma bo bazaza binyongera ahubwo banze bashaka ibisubizo byihuta ibisubizo byihuta nakubwiye ngo ni ukureba imyanya ufitemo faiblesse sibyo wagiye kuzana manamana ubona ko nta mugoshe ufite icyo gihe nakubwira ngo miliyasa niwe mugoshe twagera yaramaze gusaza ariko nk'ubu ngubu arahari byo mu myaka 20 ishize ushaka kubihuza n'iki ntabwo nyine ndashaka kubwira ngo faiblesse y'ikipe y'u Rwanda icyo gihe apera akinisha abanyarwanda gusa nakubwiye ngo faiblesse y'ikipe y'u Rwanda akisere bakubwiye ngo aka kanya yirebe kwa politiki y'umupira ntiyari nyine bakubwiye ngo yirebe mu kibuga ahantu ufite brese nuhazi nuba mumutekereza wese uri mu gihugu arahazi sibyo ahubwo banze bakiye muri icyo kibazo mbere yo kujya kuvuga ngo tugiye gushaka runaka tutazi cyangwa umuntu uzi ubu ni umerita sibyo none namara kugezamo ahandi niba afite iyo myaka 30 waba uvuga 30 n'ingahe uba ati imyaka 3 aje muri kariyeri yo kurangiza sibyo aje muri kariyeri yo kurangiza ariko aduhaye ibisubizo byo kugira ngo yenderese wa mwana none ufite 23 na Manchester wavugaga sibyo kuko arahita abumva ati igihugu kigiye muri kane ntagaragara sibyo arahita akurura undi mwana muto umeze gutya na gutya noneho iyo jenerasiyo yubakiyemo gutyo ariko wahereye kuri ba bantu bafite yapfa profayiro ishobora guhita ishaka ibisubizo by'intsinzi ako kanya kuko ntabwo niba ukiri kugendera kuri kagere ni uko ushaka intsinzi iyo uza kuba udashaka intsinzi uba uzanamugunga avuga ati reka muhe rugari kagere nagende ariko kubera ko ushaka intsinzi n'uwo wa profile wamaze kwiyeba ko igihugu cye ntikizamuhamagara ataka ni ikibazo
Kwa muri byaje kicyo. Yera no muri Simba no mu myitozo kubona umwanya ni hatari. Usibye no muri match officiel. Oya, ari mutoza mwataka yamagaye aramubaza. Biragoye. Wabari ugakina ni minuti 3 mu ikipe ya ukabisaba. Ntabwo uko ndefanda kwa nagwamagaye kugufite profile ikomeye mu ikipe y'igihugu. Eh. Niko kariro safari yamu. Yamuhamagaye ku telefone abwiye ati "Sabe mutoza wawe mu minuti 3 gusa. Kuko ndagukeneye." Urumva? Ariko kwa mu ikipe yatabaza gukiuga. Habari kumuhamagara abanyamakuru kwari kuvuze ndiwe batiye umuntu ko gukina bya n'icyo ubugo abo uwo nguri ne niwe uri kuri some ni uri kugasongera uri kugasongera mu bakomeye dufite urakoze cyane twigira mu gikombe cy'icyiciro cya kabiri abarimo bashaka bazamuka hano mu cyiciro cya mbere n'amakipe menshi asigaye marimo arahatana hasari y'icyiciro cya kabiri uragikurikira cyane mbere na mbere naye amakipe ubona byibuze no gucana itara rishobora kumurika riganisha mu cyiciro cya mbere icyiciro cya kabiri rero kibamo ibintu byinshi kubivugira kuri mikoro waba ukoze amabara hari ibyo tutavugira kuri mikoro hari n'ibyo tuvugira kuri mikoro icyiciro cya kabiri nagize amahirwe ndagitoza kuva demiritu yo gutoza doze mu divisi ngira n'amahirwe mva mu cyiciro cya mbere cya kabiri njya mu cya mbere uruva kose ndagezemo hose urahaza hose ndahaza ako ikintu cyiciro cya kabiri cya mbere federasiyo ibanze dufashe arbitrage nimba badahembye arbitrage wamwe arbitrage akazanye nkabwiye bana bro ugiye kunsifurira hano mfite 10,000 zanjye bana hengeka arazifata zirabitike ibihumbi 10 by'abanyarwanda zirabitike n'ibitike se nari bugende inote 2,500 koko yavuye mu rugo natike bamuhaye akeneye kumuha amazi avuye ku kibuga ejo n'umuse ngo ni match yabaye umusifuzi aho yagiye kwambara imyenda ajya kuri mobile money urumva icyo ni ikibazo cyo kubyagenze urumva ko daniwe doze mu divizio zose arazikurikira uzose arazikurikira byagenze gute yatozaga muri jaguari nagenda umutoza umugira inama n'umwana niga muri secondaire yatozaga kuri adb nyuma ngo doze mu divizio iyo twafashe nk'abanyamakuru twagiye turi abanyamakuru batatu tugiye kureba match twageze umusifuzi tubonye umujyi ahengamye n'umujyi ari mu gucurikira ikibuga kuri iyo kipe yari ari mu gusifurira kuko nimbivuze nta musifuzi yagaragara kandi nzi ntuvuga izina ariko tubwire tubwire senariyo umusifuzi ukabona icukiye ikibuga noneho ekipe zombi ubonye zari zamuhaye sibyo abo ku ruhande umwe yari yahawe akantu undi nawe ahaye n'indi kipe sibyo noneho ekipe imwe ibona igitego cyari cyo nta kibazo indi ibona penalite nyewe nyanyaza arangije arayanga ategezeho ku ruhande kayisifura ku ruhande nawe yari ku ruhande rwabyo bireba ntiyayisifura sibyo mace ijyamo metero ya kabiri umuntu mu ikipe yombi ajya mushyira amazi yo kunywa arambwaze ayiyenge kajya muri mobile money umwaka twararungurukaga abarebye izina kuri mobile money ko yo faranga urumva yamwohereje abara aravuze eh muyitwa runaka eh tudabye tubona hasomye muri message umunaka ahantu amafaranga rero ibyo ni biri muri dezime divizio biri mu by'umwanda ikindi cya kabiri bose barategurana urumva nabwiye ngo ntabwo yari yahuye n'ahandi habiri kuko n'abandi twaravuga ngo sivuze abandi yari tuba dufite ikofi wana mu igi utari yari rwamagana ariko ibyo birangiye ntabivuze ahubwo ibintu nk'ibyo rero by'umupira wacu ibintu bikabije ubirebye ni ibintu icyiciro cya kabiri biterwa ni iki icyiciro cya kabiri impamvu kibitera uzi impamvu kibitera ubuyobozi busa n'abantu babutaye bataye doze mu divisiyo ubuyobozi buyobora umupira ntabwo bajya bita nta mutekinisiye n'umwe ushobora kujya kuri mace adoze mu gihe nawe niwe ugiyeyo agenda agiye gushaka ikofi agenda agiye kureba inyungu ze nawe n'ubu deni imyaka tumaranye umupira adoze mu divizio twese turashaje umupira hano adoze mu divizio nyitoje imyaka igera ku icumi mabanga yose ni dayanse ikindi usanga n'abayobozi ubwabo nabo ni ikindi kibazo arashaka gutsinda aho kugira ngo ajye guhemba abe prime abana ahita aya ngaha turiya umusifuzi bawe
urumva wa mwana akina nawe avuga ngo ah ngo ari inyuma ari umuntu uri bunsoni batanze eh niyo gukosoho gato twa ngo eh refa kutaduye penalty twavugane mugereho federasiyo yacu tarakurikira doze mu bivuze ngo yagaciro nta kintu na kimwe tuzagera koko ari nebyo cyaka ngo ikipe runaka igomba kuzamuka byanze bikunze aho none njye ngo tugere benshi ubu ngubu nubwo bageze muri kimwe cya kane ariko hari abavuga bati amakipe agomba kuzamuka biri arazwi ibyo ngibyo biva he nindi mpamvu biva ni hehe nimba njye na Deni tuzahura Deni nkamurusha ubushobozi nawe Deni twumvikane we nta kintu watanira we vamo njye na avance njye imbere urumva ko abari impamvu abari ikintu cyatanzwe ntabwo njye narekurira ubusa Deni atagize icyo ambwira ndarekura byanze bikunze kugira ngo bibeho ni iki nuko federasiyo yacu yakurikirana abasifuzi igakurikirana buri match bagategura doze mu bivyo bakaza no musifuzi n'ubantu bigeze munese yakubwira ko sanere ziri bukomeze na muhanga zirakomeze bigeze kubipanga umutwe byeze kuba ubu birazwi ko muhanga iri bukomeze na sanere ziri bukomeze zarazamuka mu kicyo birahinduka bigeze kubaho kuri match ya Esperance na Rwamagana baravuga ngo Rwamagana igomba kuzamuka Esperance bakubita inyamirambo bageze Rwamagana Esperance bakubita igitego kimwe Rwamagana yarasigaye ariko habaye ikibazo nyine ngo umusifuza yasifuye ashobora kuba nawe arahuye n'ibindi bibazo kuba kurenze imyitozo na motivation n'ubuyobozi bubwira abakinnyi ibyo bagomba gukora no kubaha ibyo bakeneye byose gutegura kundi niyo bitse gukwa akomeje kuvuga ngo akomeje kwitsaho gutegura harimo inzira nyinshi ari gutegura arbitrage ari gutegura abakinnyi adversaire uru byose ni ugutegura ubaha amafaranga none ntuzivuge mu mazina yacu none wabitegura ute rwose urajya gutegura undi ekipe utayishyizemo envelopes Avirope iraboneka byanze bikunze. Wa musifuzi se uramubwiye wa na blo ndashaka undekurira. Na envelope iri umuhereze byanze bikunze irasohoka. Ariko amahirwe tugira namwe. Njye niyo mpamvu nafashe umwanzuro wo kuva deuxième division, première division, nahita njya mu ba. Ubu mfite academy kandi kari bumbo. Turi gukina abatarenge 17. Ariko nkeka ko ari initiative wagize nziza. Baze zabo ni ibibazo umwana arakava arajya mu academy agahita azamuka doze mu division agakina match imwe premier division ekipe nationale ntabwo bibaho ubundi ahandi njye nakunze kuba Tanzania cyane n'undi kugira ngo ajyane kugira ngo uzajye muri ekipe nationale nuko nibura muri ekipe yawe match nibura 25 zose ubuze iki narebye nsanga rero abana bacu benshi discipline yabo ni ibibazo antrenema zabo ni ikibazo fata gahunda yo kwereka mve mu makipe makuru manu cyasi mu ba mufite ikipe yanjye iri Bumbogo mu murenge wa Bumbogo niho tu y'abana ba 17 kugeza ku nahereye kuri 12 kugera kuri 21 abo nibo mfite kugeza muri pure yacu ikipe dukurikiye turarusha muri 6 ariko urumva yuko bizaba byiza harimo abataka ashizemo abataka abamediateri abadefense n'abawinga ndebe uko cya kibazo twaye dufite nyuma nibura y'imyaka 3 cyangwa 4 twazagira wa mukinnyi n'umwe dushaka kuba urakoze cyane turacyagana ku kicuro cya kabiri Hassan wigeze kumaza gukana uvuga uti ngiye nk'ubu ngubu amakipe azazamuka barazi gushyiramo na sunrise umuntu akubajije cyangwa se umutoje umunyaga tarakubajije ati urabihere uvuga ko tuzazamuka kandi turi muri kimwe cya karongo Ikintu cya mbere nagusubiza ku muturage wa Nyagatare aho ndikubona nsanga neza ushaka kuzamuka kuko ni ibintu byonyine umusifuzi ujya kuyisifura ariho ari kuri pureshe avuga ikipe ko bari kuvuga ko izamuka ndabigenza gute naho ubwo arishyira kuri pureshe ishobora kuba yanamunanira kandi ari ibintu byoroshye kuko intare yabatsinze 1-0 ubushize fazare inabarusha pe ariko niwe gutangaza ko arashaka kugera Nyagatare ikibuga kigahenga kigahenga mirahe kigahenga mira kuri Nyagatare Nyagatare byanze bikunze itazamutse nayo ubuyobozi nta kintu ni sunrise ntabwo ari Nyagatare bambe sunrise itazamutse gusa wambwira gute ko amafaranga bahemba bari abantu yose atari gupfa ubusa bahemba abantu ndetse
abafite abakinnyi bose bakuze ngende mbwira abantu nimushaka gutsinda fata abana batangire mukino ko kuba mu mukuru tuvyurugero inari ifite abana bafite imyaka hafi 18 19 urafata mwana imyaka 19 mukute kuri ku bantu bafite imyaka 38 naki ni minota myinshi arakina mitaka ya mbere 45 ndi 45 8 urambwa ko gahunga gifite imbaraga zo kubyigana nabo bana bo mu ntara wa ufate bana bafite bose bagoze muri sana yaze bavanye Uganda nta myaka imyaka yabo iranga ikibemera kubyigana nabo bana b'intara ariko byanze bikunze wajya kubona ubone birangiye nyine ntarivuyemo kuri systeme nyine kuri systeme reka dukubitire Nyagatare twumve abafana cyangwa se abakunzi b'ikipe ya Sunrise bo babivugaho iki ku mukino bafitanye saa cyenda n'ikipe ya Intare Olivier tuyishimire waramutse telefone z'uyu munsi sinzi twe tuzi ngo ni Nasigaze muri Dakari ariko ngo nacyo bakuruhora gukomeza mushakishe deni uko wavugaga yakubwiraga ngo Sunrise ihabwa amahirwe ameza ate yatsindirare wenda Hassan yari cyo tudahuza nawe cyane cyo kuvanga abakinnyi bato n'abakinnyi bakuru mu ikipe igirwa n'abakinnyi benshi sibyo ushaka kugira abakinnyi batoya beza uzamuriye mu ikipe wenda bagera kuri 6 5 bakuru sibyo batanu ugafite rinda n'abashobora kwasimbura bato bandi bashobora kuza bazana n'ingufu nyuma ariko abakinnyi bakuru muri zi deuxième division bagiye batwereka experience igiye itandukanye yo kugira ngo bafashe ekipe zabo abana arije mutsinda igite ukabona umupira ameze nk'uvu yabako kanya sibyo ariko wa mukinnyi mukuru akomeza kwishyiramo ku mupira ari minota 90 kubera ko barabikinye he mu cyiciro cya mbere abarabikinye he no guhagarara mu kibuga asanga akondisiyo ntabwo bameze kimwe ubwo ari ekipe nkuru uyataka ariko kuyitsinda bigakorera kubera ko yo ifite amakipe afite experience bazi ku managing umukino sibyo bazi ukuntu bagera umunota ku munota ibyo rero iyo bafitemo biba ari byiza gusa ikibazo kiri muri deuxième division ekipe zose zishaka kuzamuka ntizifite nabo bato habyo wenda kugira impungenge zo kuri Sunrise sibyo Sunrise iyo ubona na timu y'abakambwe ni ikipe ikwiriye kwibera mu cyiciro cya mbere ikwiriye kurwana ya myuka y'icyiciro cya kabiri ya deuxième division iyi naravuga intare yabitweretse ku isura yagiye kuri kibuga kibi cyitwa muri gikombe cy'amahoro ihura na Musanze inganya na Musanze i Kigali Musanze yabaye ikipe experience sibyo nakubwira ko icyiciro cya mbere no kugira pressure yavuga ngo iyi kipe y'abantu dusezerere sibyo iraza ikina umupira nyine w'abagabo ihindura bya bindi ariko iyo aza kuba yabikoze mu kintu ubanza ku kibuga kibi cy'i Kigali ikaza gushakira ku kibuga kibi cy'insinzi wabo byari kwigora byari kwigora ndabona tuyishimire yagarutse tuyishimire Olivier waramutse Nyagatare nizere yuko rwose umuka mutubutse atari ikibazo hanyuma benshi bati Sunrise irazamuka turabizi nubwo iri muri kimwe cya kane nyamara Sunrise yatsinzwe kimwe ku busa ku Kirenga Stadium abaturage b'Nyagatare umukino barawutekereza iki Vuyo ariko denoro gikomeza byo byose nabone ko nabanga rya kugira nabanga rero gira ndari kujya nabwiraga rero ko ikipe rero nkingi yitwa ya muri musange ya wavugaga ya Sunrise ishora kuza kuvuga ngo ije gucana ikipe ya nyanza ya Intare Intare mu kintu bahara bahabuga bayirwe urenge n'uburyo ikipe Sunrise yaremye imbere y'izamu gari uburyo bwo gutsinda gari uburyo bwo kubyarira insinzi ariko kubyara insinzi biragenda bite ntabwo insinzi ubuge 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 ku kanya urebye umunyezamu w'Intare save yakoze na match uburyo yagaruye Intare mu mukino niye ukareba no kufura none yatsinzwe ku ruhande rw'ikipe ya Sunrise ni kufura ya kure umunyezamu witwa Bariteze urumva urebye abantu bamumanitse umupira yarahagaze nabwe mwiza urumva none n'umupira kukurikira ntiyo bagukoraho ahubwo bayo mwutunga uri mwizamu aba gutanga abagabo byo kwiramba gusa Sunrise iragumiza irashushanya ariko igakina n'abana bazi bafite imyuka utakwataka paka munota ndabona ngo Olivier agarutse Olivier wakomeza
Olivier tuishimire. Ndakumva Rubyanga. Warugikomeza. Na nyingi nkomeza mvuga nti rezilita za match are no muri zanki zatunguye abantu igihe ni kimwe rero abakozi b'ikipe ndetse n'ikipe muri rusange n'ubuyobozi bose bavuze bati hari minota 90 dufite mu biganza byacu tugomba kwibyaza umusaruro ni ibitego bibiri kuri stade Gorgota nkuko abahungu bahise usibye ko unyura mu bantu ukabona hari akantu kuko kubwoba cyangwa se kicyoba bijyanye n'ubugi ikipe yari yaritwaye muri rusange cyane niba wanyemera wenda kwiganira n'abatara mahanga bakunze gushyigikira ikipe ya sana zitukumva ibyumviro byabo n'icyo bifuza cyangwa se nubyo batekereza kuri uyu mukino kaduhera kuri uyu mujene yitwa gikona waramutseho akumuntu konje yitanguye imyidagaduro kuri buri wese kagitumba bakanyurwa na musheri bakanyurwa yo radio nziza radio rwanda radio yacu radio yawe hafi yawe twahageze bayita ikipe y'iburasirazuba shwanyaguza tuvugane kuri uyu mukino muraza kwitwara muti igitego kimwe ku busa hari cyo witeze kuri stade Gorgota nyirango igitego kimwe ku busa match ya mbere yaratugoye cyane kariya kabuga gafite metero 50 nawe warakabonye abakinnyi banjye bamenyereye gusa baraza ubu ngubu ndi kuri stade yanjye Gorgota ibyana dinare uno munsi ibintu bigiye kubera kuri stade Gorgota ejo bundi twabonye Tanzania muri sekafe y'abagore itsinda Zanzibar ibitego 12 noneho ibintu bigiye kubera hano kuri stade intare zizarinda Yesu Kristo agaruka zitarabyibagirwa urabona muza kwikarishya ninyi itegeko abakinnyi banjye turi mu makipe atatu ahemberwa neza kuri 22 ku kibuga ubwo nabo barabizi ko baturi imideabaturage abafana turi tayari ahantu hose ibintu byose twebwe twarabirangije abakinnyi nibo basigaye kutubwira ati baturage ba Nyagatare uno munsi mwidagadure twibaze ku bwinshi bwanyu muri stade Gorgota Ego ngara barakoze cyane kuko ndumva telefone zikomeje kutubira ibamba ariko urumva yuko abafana ba Sunrise yaksiri nyango bari tayari cyane cyane nk'uyu mugabo rwose uba ufite morale igihe cyose Sunrise ibigomba gukina ya ngira ngo nakazi gakomeye cyane ni pressure ikomeye kuri ekipe ya Sunrise birumvikana ko vantage iri kuri ekipe y'intare nyine yabatsinze igitego kimwe mu mukino ubanza ariko ngira ngo ekipe ya Sunrise nayo niyo match ambere ari tsinzwe nk'uko Olivier subiraga kuri statistique cyangwa se agaruka gakomebare ni ekipe tuzi neza ko mu rugo yitwara neza usibiye naha iri mu cyiciro cya kabiri na cyere kiri mu cyiciro cya mbere kwisanga mu rugo Sunrise ugapfa kwikurira amanota byabaga ari ingora abahizi ni ekipe nkuko twabigarutse ifite abakinnyi bafite experience yo ku rwego rwo hejuru ngira ngo rero ni match zo kubikomeye cyane kuri Gorgota noneho iza kubiri n'imbere y'abafana bayo nabo bafite umurindi ukomeye cyane ni match nziza baza kureba imatch mu gikore baraza kureba match Deni kimwe mu bintu bishobora byafashe Sunrise kuko ko nyeka yo kumukino batsinzwe kuva bajya mu cyiciro cya kabiri w'intare sibyo se si usubira w'intare batsinzwe kimwe mu bintu byabafashije si uko bamanukanye ikipe bari bafite mu cyiciro cya mbere bose oya ni amikoro bafite amikoro meza nicyo cyatumye wenda baba stable kuko ntabwo bigeze batakaza abakinnyi babo benshi hani baravuye mu bakinnyi nka batatu urumva amikoro yagumye ikipe yumva nk'ikipe iri mu cyiciro cya mbere rero ikipe imeze gutyo ikina n'abantu baba baje bamwe baburaye ntabwo bakina na Kagera kaje kaburaye ntabwo bakina Rwamagana twabonaga ejo bundi bavuga ati aha ntibaye mu gihome ntabwo bakina na za Rufana n'umushuti wanjye w'ipesa urumva barwana n'itike kujya baze kugera ku kibuga guvuye kuri mu gukina n'abakipe akomeye ahangaha rero ni ikipe yari ifite amikoro ni ikipe akarere kagumye kwiba hafi nkuko yabaga mu cyiciro cya mbere yewe kanongeremo ingufu ko bavuga ati twagize igisebo cyo kumanuka dufite stade nziza yewe turanabifuriza kuba baga ariko baze bamerita bataza batamerita bakini nare bamerita nkuko hasabye kubwira ati bareka kugenda bavuga ngo intare aha kuko cawa intare baze bajye kumutereta usange babanje bajye arubitire w'umwe ikigega cyaragifite kuko ushobora no guha intare ariko arubitire agakaza akajya avuga ati mwabanye ejo muri kufurabere muri kenya abaye ati kufurate ariko aramanika ati nuruje niba ngo arubitire wo mu rwanda ashobora kubikora kuko hano ntawe ujya ubyitaho deuxième division ferwafa nk'ubu ngubu urugero nkanjye
yunaza kuwe nafitu nganyo mwimusi na mba kujinya katari kuile vila izu maka sipyo aliku usi mfite mukanya wana nishwa kukati ndatungula nyani jirie ujesira kuwele che hariyo maache diyosha vision na heroes heroes ifitawa na mfite talent urumba aliku ni wani mkuteche za kujira kuwele che ni wanje kuwe mpila uundi nungo vizia ya tini wichigari aliko ibugesera igomba kuba ishaka ikikora ishaka ikikora katwarakeza ni muhanga hari ni mu ikipe mwavuze muti nayo rwose birazwi igomba kuzamuka twakire Robert waramutse ni akimana abandi buri kumwe twakira kandi akimana Jean de Dieu mu nyamakuru aho ngaho imuhanga waramutse akimana waramutse neza ruvuyanga reka mere kuri Robert iyi match ya Rwamagana n'ubwo mwayitsindiye igitego cyo kubusa Rwamagana muyiteguye gute nk'abanyamuhanga twiteguye neza kuko tuzi igisobanuye nyuma yasezishije spark isari nziza tukanamanuka dore mpamvu zitandukanye uyu munsi uri amahirwe dufite dusanze mu ikipe tugeze tugenda muri kimwe cya kazirumba nta kuko turi gukora iyi match basa yarabarangije byarangiye umutima wacu yaba ari abakinnyi yaba ari staff technique yaba ari ubuyobozi ya ekipe ubuyobozi bw'akarere twese nta kindi duhanze amaso no kugira ngo tuvane mu Rwamagana dukomeze mu kimwe cya kazirumba mu kipe ingari mu kiciro cya mbere hano turi kumwe na Hassan na Denis bavuze bati muhanga ni uruca abantu igomba kuzamuka bati ibyo ni ibintu babizwi namwe ibyo murabizi ko mugomba kuzamuka byanga byakunda oya ntabwo navuga gutyo kuko tugomba kubiharanira ntabwo kandi nanasuze buri kipe Rwamagana kuko na match twakinnye nabonye ko ikipe nayo igezemo gusuzuma buri yaguha akazi ndashaka ko tugomba kubikorera kugira ngo tuyikore ntabwo rero kuba badufite icyizere ndabashimira Hassan na mutangazaji ariko tugomba kubikorera kugira ngo ikipe tubashe kuyitsinda rero ibyo turaza kubara nyuma y'iminota 59 gusa dufite icyizere bijyanye na esprit muri ikipe dufite positive vibes tugomba gutsinda rwose uko byagenda kose Akimana uri umunyamakuru w'imikino cyane cyane ukurikirana Muhanga hafi cyane rwose uburi kumwe n'ubuyobozi bw'ikipe ya Muhanga ndetse n'ubuyobozi bw'akarere kuzamuka kwa Muhanga tuvugira azamutse ariko se ije gukora iki ije kumara iki mu kiciro cya mbere byose ngo bishingira ku kibazo kijyanye n'amikoro iki kibazo wowe ugifata gute telefoni zatubereye ibamba ariko muhangana na Rwamagana nyaka yuko Rwamagana ikintu cyayigunze cyane Hassan ni ikibazo cy'amikoro twagiye tubona uburyo babayeho ngo mu buryo butari bwiza nubwo nyuma yo kumunyuma akarere kagize icyo gakora ariko iyi kipe ntabwo yigeze bayibanira abanyarwamagana Rwamagana kuva kera niko imeze Rwamagana ishobora kuba gukina neza yarangiza ubuyobozi bwayo bukabizambye Muhanga rero naranayitoje nagize amahirwe no kuyitoza n'injye wazamuye Muhanga mu 2010 iri doze mu division 2010 njye twatwe kumwe na Sustain Muhanga rero kuzamuka byayo ni ibintu byoroshye kuko icya mbere ifite ikibuga ifite ubushobozi none kagira n'abaturage bayikunda nubwo rwose harimo utuntu tubazo nitwabura mu bantu bakagira n'abafana bayo abafana bayo bayihora rifite abafana bayo bayihora bakemera bagatanga n'amafaranga ya Akimana ndabona wagarutse nakubazaga ni Muhanga urayikurikira cyane nk'umunyamakuru wa siporo ngo ayi Muhanga kuza mu kiciro cya mbere niramuka ije ikibazo cy'amikoro kizaba cyarakemutse cyangwa n'umundi Muhanga ni ukuyibona izamu ikonyira ikamanuka icyo ntekereza cyo kandi namaze kumva ni uko ibijyanye n'amikoro byo bishobora kuzaba bigizweho akadomo kuko inzego zose zarahagurutse yaba akarere ka Muhanga haba intara y'amajyepfo murabizi ko Gasana wahoze ari guverineri yagiye kugenda n'ubundi komite nyobozi yamaze kwegura ariko abakoresha inama barababwira ati iyi kipe ni mwe mugomba kuyikomeza kandi abaturage bakeneye ibyishimo by'iyi kipe kuko barayikunda ariko nubwo yagiye uwaje amusimbuye nawe yaje gukoresha inama inshuro nyinshi ababwira bati nimutegure icyo mukeneye cyose kugira ngo ikipe ibeho neza kandi ibashe guteza imbere umujyi wa Muhanga akarere kabone uko gakora mobilisation mu baturage kuko burya i Muhanga nk'uko Hassan abivuze hari abantu bakunda umupira w'amaguru urabibonye aperi yaje gukina cyangwa Rayon Sports cyangwa za Mukura usanga imihanda yuzuye abantu bishimye yaba yatsinze dore ko abafana benshi baba bamwe bafana aperi cyangwa bagafana Rayon cyangwa bagafana Mukura ariko Muhanga iyo yatsinze bibakarusha biba yuko kugeza ubu ngubu ku ngengo y'imari i Muhanga imaze igihe ikoresha
ntabwo ari myinshi kuko nacyagiye yatsindaga APR yakoreshaga miliyoni 60 akarere kayigeneraga ariko ubu ngubu batangira ino sezo bavugaga ko bazabaha n'ubundi za miliyoni 60 ariko ntekereza ko akarere kongeyeho amafaranga wenda agera nko muri miliyoni 20 bakaba bakoresha miliyoni 80 ariko ni nayo kipe urebye mu makipe yo mu Rwanda yakoreshaga make wumvaga za Musanze zikoresheje na 20 akarere kazihaye ukumva Huye barakoresheje na 20 ariko Muhanga ukabona n'ubundi amakipe ayo ngayo twita yuko baha amafaranga menshi ukabona n'ubundi nta kigereranyo kiri hejuru babarusha ariko ntekereza yuko nizamuka kuko n'ubundi mfite na gahunda yo gushyiraho ikipe y'abatoya urabizi yuko muri club licensing babazwa kugira ikipe y'abatoya ntekereza yuko amafaranga ashobora kuzazamuka akazamuka akagera nko muri miliyoni 180 cyangwa 190 kuko igihe waba wahaye ikipe ya AS Muhanga burya AS Muhanga nta n'ubwo ibi Yose nyirango yarabi dusobanuriye Robert niba wowe twumva wowe iki kibazo cya mikoro cyagiye kigarukwaho inshuro nyinshi ngo Muhanga impano zirahari ubushake burahari ariko akarere ntabwo kamenamo ipinda cyangwa ubwatsi nkuko abajene babivuga iki kibazo cya mikoro akarere kabasezeranyije iki niba muntu noneho mufite intego zo kuzamuka kandi mukaresista cyangwa se mukamara igihe kirekire mu cyiciro cya mbere urakoze cyangwa nabanza ngashima n'ubuyobozi bw'akarere kuko muri ibi byose ntabwo twari kuba tunabigezaho bataratubaye hafi kuko urabizi no mu gihe tuvuyemo cya covid hari ibintu byinshi byagiye kuko akarere n'ahandi gakora imisoro y'abaturage cyangwa n'ingengo y'imari ikagenerwa ariko urebye ubona ko ubungubu hari ibigenda biba byiza ubona ko baturi hafi nubwo wenda mikoro ntavuga ngo 100% ari kuboneka ariko ubushake burahari no gushaka inzira z'igisubizo rero n'ubu muri gahunda turimo kujya mu tugari ikipe mu cyiciro cya mbere akarere turi kumwe kandi batwijeje ku mwaka utaha bashaka ko nabo tugira ikipe akarere yayingiza kigakubitwa nta mwikoro ikongera igashyira mu cyiciro cya kabiri bashaka ko nabo tugira ikipe ihoraho nk'uko Musanze kuva yazamuka itarasubira mu cyiciro itarasa gusubira mu cyiciro cya kabiri zamukura ziba mu cyiciro cya mbere iteka nabo bifuza ko tugomba kugira ikipe ihoraho kandi mu cyiciro cya mbere atari kuvuga ngo yaje yagiye ubwo rero kuba ku kintu cya mbere zari amikoro kuko umupira mu kino gihe urahenze nabo batangiye kubyumva kandi turizera ko ibyo badusezeranije bazabikora kuko turabibona ko n'ubu turi kumwe muri runo rugendo turimo hanyuma kwinjira ku kibuga kuri Stade General Muhanga bimeze gute abanyamuhanga wababwira iki batuye ngo za gahugu ruvumera mu kivoka za hirya no hino mu nce zitandukanye za Muhanga wababwira iki kwinjira bihagaze cyane cya mbere nabanza nkabashimira kuko batangiye kugaruka ku bibuga ariko ndabasaba cyane cyane ko uno munsi turabakeneye cyane uyu munsi dukeneye umusanzu wabo kugira ngo tubashe batere abasore morale murinda abo turabukeneye ndabasaba rero kuza kuri stade kwinjira ntabwo twabigoye ni ukuvuga ngo ahadatwikiriye twakize ku bihumbi kuri amafaranga 500 harya hakurya muri tribune ni amafaranga 1000 aya ni amafaranga umukunzi w'umupira w'amaguru umukunzi w'ikipe yaje Muhanga rwose yaza agatanga agashyigikira abakinnyi kandi abakinnyi nabo bakishima bakabahereza ibyishimo turabasaba rwose ko baza umupira uratangira saa 8 bakahagera kare bakaza bakicara bakareba ikipe yabo bakayishyigikira kugira ngo ibashe gutsinda igere muri kimwe cya kabiri urakoze cyane tugushimire ku kiganiro uduhaye murakoze cyane namwe Radio Rwanda yego rero ni Robert akaba ari umunyamabanga muri Muhanga umunyamabanga mukuru kipe ya AS Muhanga ndabona yaza urimo kumwenyura hari ibyo avuze bihabanye n'ibyo wowe uzi kuri Muhanga nk'umuntu wabaye imyaka 10 nk'uko bivugaga kuri Muhanga hari ikintu bagifite perezida wari zigiye executive wa karere Gasana Sires na Gashugi niwe ari umunyamabanga wayo hari ikintu bakoraga cyo kuvuga ngo nimba tugiye gukina maki ese baba barateguye ko baba banyeshuri koko ngendebera ku banyeshuri abanyeshuri nibo buzura stade noneho bagafana bamara gufana abakinnyi bakagira morale ese ahandi babaga nibo bakiba cyangwa barahinduye nimba ahandi bakiba rero kuzamuka biri bubagore koko nimba ubushobozi ari kubwa ngendebuka tujya kuzamura Muhanga twari dufite bije hafi 180 ngira ngo miliyoni 180 niyo twakoresheje kugira ngo tuzamute aha rero Nyanza nk'uko twakubwiye niyataza mu Nyanza niba afite objective yo kuzamuka sibyo ikazanamo tekinike kuzamuka iratsinda interfose ariko niba ari umukino ufunguye iratsinda interfose ntabwo watsinda interfose rero ngo niyazamo tekinike ngo ni nk'uko twakubwiye ngo intero yo kinyi umupira iyo nasanga izamo umupira ngo dukine
itsinde ni itsinde sane yase yasiga yasiga urumva ariko dukinye muri filosofi iyo turi tuzi igiye kwera mu kicyo cya kabiri inari yakomeza niyo wabura kubwira ngo umupira agende mu kwirebera mu wayerozi na vision sibyo ntabwo ntamupira ndagu tekinika zirimo wakomeje kupira ugiye kuba wakomeje kwitsa kuri heroes na vision niho ahantu batari bya zabituma kwa hagara amanyanga amanyanga koko fideli ari fideli na amanyanga gira ari inura president wa rubirungi ayo giye mu amanyanga gira bo bashira abantu mu kine muwe free unsi ndatsinde unsi Rwango ubutayari mwamaze kwemeza abantu yuko ibintu biri buze kuba ari fair ari bizima ari ibintu biri mu bugesera uko bitari gukundira bisimbu kimuhanga uze ntusimbukire muhanga uraza kumbira ibiza kuva inyuma yera aho bujye inyuma y'amare bujye gutuma ufata umwanzuro inyuma y'amare wirebe imbere y'amare rebe inyuma y'amare wowe gena kiri kwamagana mvuga ko mupiriza kuba ari bikorwa amagana nacyo haranira gas byo na muhanga ni chipe wendi sa kuzamuka itumviza kuzana ibyo biri technique kuba kwisikira ushagwa amaga mupira ariko ibyo nasanze nasanze atari umupira ngo sinasubirayo sibyo njewe nahita nkubwira ngo umupira tufite uri hariya mu bana bafite tara bana bagiye gukina bose bavuga ati utsi n'undi rushundi agende urumva abo ni bagiye gukina ariko za zindi ziza mvuga ngo aha ngo yangwa ariko roga naka yaduhekera firigo avuga asanga n'uwamanutse kureba umupira afite ijana rye mu mufuka urumva cyangwa afite 300 mu mufuka akajya areba arbitre w'igitsure urambuze umugati wowe urumva ibyo rero si byo ushaka kujya kukurebera ngenda ushaka kujya kwirebera umupira ufunguye na kubwenge intare match ibanza ntabwo zana izivumvaga yatsinwa n'intare ariko ubu ngubu yabonye ko byose bishoboka sibyo ubigiye kujya guta icyo bita gutegura urumva Tukujeza kujya kureba match intare zibanza ibitego bibiri rwose match clear batsinda gasoki eh and methode ze mito cyo twabonye ni ibanga ry'umupira ntabwo nabikubwira ngo byagenze bite byari bitandukanye kubera ko umwaka ari wanjye mbona ngo igasogere wuye nabwo ni intare zibuza kuzamuka ariko ibyakurya byo byibyitse turaza tureba match ya Etoile de l'Est na match yitwa Gorilla Etoile yashaka baranayiba niwe nayiryamyeho ariko umupira warebye irengeje jonali nyabirambo wari utandukanye n'umupira twese twabonye umupira mwiza uryoshye wo kwihuta Gorilla ikomeza ibimerite niba wowe nishaka kuzamuka ni kubita noneho inumva ihite ihitane sanayizi ihitane uwazahurira imbere yiza mu kicyiciro cya mbere n'ibihuye na Heroes na Vision